com minha isso no Mogicho comer no Mogicho o comer Utarigeze Menya
kumenya icyaha imana imana yamuhinduye icyaha ku bwacu imutanga imutanga mu maboko y'abanyabyaha baramubamba asohoza ibyanditswe kuri we atanga atanga ubugingo bwe agera ku gupfa kugira ngo aronke ubugingo bwa benshi utarigeze kandi utarigeze kumenya kumenya icyaha imana imana yamuhinduye icyaha ku bwacu imutanga imutanga mu maboko y'abanyabyaha baramubamba asohoza ibyanditswe kuri we atanga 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 ubugingo bwe kugera ku gupfa kugira ngo aronke ubugingo bwa benshi atanga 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 ubugingo bwe kugera ku gupfa kugira ngo aronke ubugingo bwa benshi ni muri Yesu Kristo ni muri Yesu Kristo mu mibabaro ye no mu rupfu rwiwe imana imana yiyungiyemo natwe niyaba ikitubaraho gukiranirwa kwacu ni muri Yesu Kristo ni muri Yesu Kristo mu mibabaro ye no mu rupfu rwiwe imana imana yiyungiyemo natwe niyaba ikitubaraho gukiranirwa kwacu